Rwanda Premier League champion cyiciro cya mbere. Ndabona idasobanuje. Kwa tumaranya amatsiko yo kumenya ikijyanye na fixtures affiche uko amakipe azahura umwaka utaha w'imikino. Harimo zimwe muri affiche abantu baba bategereje bafite amatsiko. Kiyovu yangizahura niyihereyo yangizahura niyihaperi yangizahura niyihe. Ariko abenshi bagatekereza umukino wa peri na reyo. Ikindi bakavuga bati uko ikipe zizakina fazare tuzasohoka kangahe tuzakira kangahe tuzajya kubihe bibuga biba biteye amatsiko. Rero imyaka ishize hari uko byakorwaga, inshuro hari uko byakozwe mu buryo butandukanye. So kuri june ya mbere, icyambere nuko wamenye ubu ngubu byakozwe nkuko babitangaza, wenda byanze kunze, ubwo nibyo koko biri mu maboko ya Rwanda Premier League. Mbere byakorwaga na Ferwafa kuko niyo nyine yari ishinzwe gukontrola umupira wose. Nyuma yaho rero hagiyeho urwego rwa rushinzwe league kuyigenzura, rukuriwe na mudaheranwa Yusuf Haji, mudaheranwa Yusuf, ndetse akaba hari nabo bakorana, yewe bakaba baranashyizeho nibiro bakanashyiraho yewe n'abakozi bakora muri uru rwego. Bakaba rero noneho uyu mwaka karandariye bayikoreye, aribo bayikoreye. Ariko reka mbanze mbashimire cyane cyane kuri jurune ya mbere. Twajyaga rwose uko yapanzwe, uretse gato njye hari impungenge najyaga ngira. Ukagira gutya ikipe ukabona yisabiye umukino ishaka kandi yawubonye, imyaka ikaba umwe ikaba ibiri itatu, gasogi ikaba yahawe Rayon Sports. Mbwira ikipe kuri jurune ya mbere, mumbwira ikipe yahawe iyo yashakaga. Twayinjiyemo, reka mbyihorereze tuganire iki. Oya, nyujijemo itoroshi muri rusange narebeye ku mukino wa mbere, uko byagenda kose nkareba kuri karandiri yose muri rusange. Hari ikintu cya tekinika gihari, ahantu harimo itekinika ndetse rikabije, rikabije rikwiye no kubaza rikabije ndetse unyujijemo murisobanurire abantu bose, abanyarwanda ko urumva umukino utegerejwe n'abantu benshi, sibyo? Ubu ntawo twavugaho tombora yaba, sibyo? Nuha uzahuza APR na Rayon Sports kuri june ya gatatu, aho si ikibazo, aho si ikibazo pe, si ikibazo. Rayon Sports niza wakira ibyo byabaho, ndetse na match yo zije mbere kugira ngo umushampiyona itangije mu mwuka wa mudu wa shampiyona. Oya, oya, hashize n'imyaka APR imeze nk'iyisabira kwakira umukino ubanza, imeze nk'ibanza, sibyo? Kandi ubona nayo nabyo benda binayivantaje rimwe na rimwe, sibyo? Nyine nibyo biya kuko n'ubu ngubu urebye ahantu bayishyiriye ushobora no kuzajya gukina wenda birwanira igikombe kuri fase retu ahantu iri kuri muri jurune za nyuma, hasigaye nge jurune nk'ebyiri cyangwa eshatu, sibyo? Aho nta kibazo, ikibazo rero ariko noneho duhere kuri jurune ya mbere Rayon Sports kuri jurune iyo ariyo twabanje kugira ikibazo kuko niyo yagaragaye cyane, sibyo? Jurune ya mbere izakira nde Marine, ibyo nta kibazo, sibyo? Jurune ya kabiri kuri jurune ya mbere hari ikipe ubona yisabiye ibyo yagiye mu jurune ya kabiri, wireba kajurune ku kajurune. Jurune ya kabiri Rayon Sports yakira, yakira Amagaju, reka tugende. Jurune ya gatatu, jurune ya gatatu Rayon Sports izakira APR gukina imikino itatu wakira, urumva ari avantage meze kuri iyo kipe, kuri Rayon iki APR buretse gato tujye no kuri APR. APR izakira jurune ya mbere, izakira Rutsiro, ni ya kabiri yakire Bugesera, itandukanye n'uburimo niri none se wagira ngo zose zakira nese. Oya, ibiri n'itatu biratandukanye. Oya, none se zose zakira nese, sawa sawa, none se zose zakira na stade ngo nyine bahuma kuwimura nese yo karangiza. Oya, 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 wagendera kuri ibyo ngibyo. Tuve kuri uwo. Oya, APR izakira ku mukino wa mbere n'uwa kabiri, na Rayon wa mbere n'uwa kabiri, uwa gatatu zibura. Ntabwo bishoboka. Ese reka nanjye. Amakosa sari na yahe. Yaba biteguye. Amagaju nta stade afite kuko iyo bakaba yabajyanayo umukino ngo wenda Amagaju yakira uwa kabiri. Ariko mujye mwamagana ibintu bidafututse. Bugesera se APR izakira ku mukino wa kabiri nta stade ifite. Nyine ngo yari tubishime se. Ndi kumva logique iyo muri kuvuga. Kwakira imikino itatu yikurikiranye ni sakirirwa. Ntabwo byagakwiye. Njye nanabikurikiranye mibaza no muri Ferwafa aravuga ati bati sibwo ibyo nibyo bishoboka se. Oya, ko twabonye ko ari inzego zivuguruzanya se, ibyo nabwo watekereza ko bagusubiza iki? Niba riga igira gutya ikavuga ngo abanyamahanga babaye aba Ferwafa ikabivuguruza bakubwira iki? Champion igitangira ukakira imikino itatu. APR ko yakiriye ibiri. Ibi bibuga biba byakoya gutya ibiri byo biba bishoboka. Ariko itatu biba byakabije.
noneho tukomeze reka nanubwo ariyo yongi utangiye kurengera ibibuga nibice ibibuga bice yase ikibuga cy'amagaju ni si cy'amagaju namukura imikino ntikirimo kwa gatandatu no ku cyumweru amagaju namukura haraho byaba byagiye nibyagabana iyo minsi ibiri yewe no kwa kane barakina urambwira seke ibyo byihore n'ubu ni ibintu biba byakozwe nyine bitewe no kwitekinikira bitewe no muri wese nta tekinika ahubwo bakajishiriza amaho ngo ari umuntu wese ariko ni ibintu byumvikana ni logical ibyo bakoze logical ni yawe ni chronology ubwo bimano ye aperi zakira bwa mbere reyo nayo yakire ku mimakino rose gakihanganisha zonyine warebye muzi ko turi kujya karandire muri rusange cyo bizakira match ebyiri zibanza ibyo hari ikibazo kirimo cyo bizakira umukino ubanza yakiruwa ese kuki ikibazo cyabaye ngo reza none ukomeza komeza n'ubwa mbere bibaye komeza mbese bihoreho ni ukuvuga ngo kakajagari n'ubundi ko kudiringa imikino karacyari twarwanya muri firigo kwa n'ubundi nta diringa ku buryo wafashe ahubwira mu mucyo mucyo imwe muri karandire zimeze neza cyane gye nishimiye shimira abantu bo muri ligue twari tumaze imyaka ibintu bidahinduka gasoji yakira reyo ni igitekerezo cyanjye abo muri ligue icyo mbashimira ni uburyo iyi mace ya peri na reyo Rayon Sports yakira ariko nyine ibyo ntabyo tubihakanyere twebwe icyo twapfaga twebwe niyo mikino itatu yikurikira iyo ni imwe oya hari n'ibiri anakomeza reka ibiri anakomeza anakomeza komeza tugere tubikubwira ibyanjye burya mbivugaga urumva noneho wakomeza ukagenda juru ya kane Rayon Sports izaba yakiriwe na Gasogi sibyo aha izahita isohoka aha juru ya gatanu ibaze gusohoka kuko ubushize byabaye kuri Gasogi Gasogi turayivuga ngo yee ngo mwabigirinze ntabwo ubyibuka oya baza tujye tuvuga ibintu katoza cyane n'ibindi ubushize Gasogi yari tekinika nk'ibi ngibi turayisakuriza ngo yabigirinze none rero kubera icyo wakanaga rero uragira ngo ngwa ni byiza cyane ngo ni byiza cyane juna kan ya gatandatu sibyo iraba yakira ugeze nguki izakiza njya warutsiro urumva iya gatandatu Rayon Sports yakira iki Bugesera sibyo iya ya karindwi Rayon Sports yakira Tenseri urumva yego iya munani ije kwa Musanze ikareka izakira kiyovu eshatu na none iyo karandire niyo wumva ari nziza iyo karandire niyo wumva ari nziza niyo neza gute ku byo buri wese niba byirengagiza nyine sesengurira wowe wiba Faustin mu ndorerwamo y'abanyamupira bose muri rusange yuko ubwo niyo ngo izaba imaze kugera ku mwaka wa gatandatu yakira muri faza nayo muri faza y'ituru bizayikora ubara usaro asaro amafaranga cyane mu erega jewe burya reka reka manza mbabwire ikintu kineri mungenge ni ibibazo by'ibibuga hano mu Rwanda cyo bibuga buretse gato buretse gato buretse gato ibibuga bibibuga bigorana izo za rutsiro tuvuga ugira gutya ukajya gusanga buretse gato none se ko mudashaka ko mvuga urabanza cyo vuza kinye urajya vuza kinye ibibuga biri Kigali reka nge nabanje kunyura muri Ferwafa nabanje gukurikirana muri Ferwafa kugira ngo abaze naho ibibuga karande muri mwayibonye mu yumugi ikibuga kigorana ni iki ngiki cya Kigali Pelestadium ni bizakira na Kiyovu urumva ni ikibuga kizaba kigora ari naho bakabaye banamanaging bakavuga bati amahoro n'ayo ari menshi reka ikipe twere kuyikomeza Kigali ijye no mu ntara kuri uyu munsi runaka kuko niho hari ibibuga nari nyinshi Kigali amakipe ari menshi ariko se iyi ikipe igumye Kigali gatatu kandi ariho yakirira n'andi ari aho ngaho Kigali rimwe na rimwe ukayajyana mu ntara kabwo se urumva ubu bibarashije bo jewe nta sindi umuhanga sindi umu expert mu byo gupanga karandiriye niba byarabayeho mu myaka ishize tukabona APR ishobora kwakira nka gatatu ibyo byabagaho ntabwo byashobora kuba byabagaho cyangwa Rayon Sports ikaba yasohoka kabiri ntagiye Rayon yasohokaga kabiri gatatu wagasohoka ariko mu rugo kwakira gatatu wabo izo ni ibintu bice bitandukanye ntabyo bigeze guhindura bya Sunrise ariko ubwo ngenda uribuka Sunrise tuyivugira izindi izasohoka inshuro esheshatu ubwo ndabaze ni ukuvuga ngo Rayon Sports izakira inshuro esheshatu mu icyenda ubwo ni izibanza mu icyenda zibanza ntabwo turazi icyo kintu uracyumva izakira inshuro esheshatu mu ijana n'icyenda ibanza ako kantu urakumva ute kuvuze ngo urabyumva ute kwakira inshuro esheshatu mu mikino icyenda ibanza
naha byagiye bibaho ntabundi si gitangaza mu Rwanda si gitangaza gena oya tujye tuvugisha ukuri Kiyovu zizakira kangahe rega wori kuvuga ibyo wasu Kiyovu reka turebe mu 19 Kiyovu zizakira kangahe Juna ya mbere Kiyovu izakira sibyo Juna ya kabiri Kiyovu izasohoka Reka tujye no kurapi. Sije kurapi. Sawa, sawa. Sije kurapi. Sije kurapi. Ne mwagiye mwikonsentera ku byare yo gusa. Reka tubirebe. Apeli juru ya mbere zayakira. Izakira Rutsiro. Iya kabiri yakire Bugesera. Kabiri. Iya gatatu ije kwa Reyo nyine. Kabiri kuri rimwe. Iya kana apeli yakire. Yakira Kiyovu. Nibyo byakari rimwe. Reyo sport cyasubiye gusa. Uri kubara neza Leoneda. Gatatu kuri rimwe. Eki? Gatatu nyine kuri rimwe tugeze kuri kanese tugiye kujya kuri gatanu tugiye kuri gatanu APR isohoke ijya kwa Etenseri gatatu kuri kabiri ite yakira kuri gatandatu kuri ujuni ya gatandatu yakire gasoge kane kuri kabiri ihite ari APR ije kwa Musanze gatatu kuri kane jurune ya munani gorira kane kuri kane Jurune ya cyenda aperi ijya kwa vizi kwa vizi gatanu kane kuri gatanu kane ko kwakira kane ko kwakira na gatanu ko gusubira kwa 10 ijya kwa Isigari kandi ubwo tubirebye anterime yo gushaka amanota muri fase retour ubwo na aperi izo matches zabizakirira Kigali ubwo rero nitukubwiye kuzakiramo muhazi urumva mutangaza nyine turebe 10 rero ari terime Leoneda ari uburyo bubiri turebamo urebye mu buryo bw'amafaranga Nugget correction Rayon Sport yabiri favori. Ariko nujye mu byo gushaka amanota akabyihorere. Siyo mikoro cy'amikoro y'atwari. Nujye mu byo gushaka. None se washaka igikombe udafite amikoro. Yihorere. Yihorere. Ndakubaze. Washaka igikombe udafite amikoro. Igikombe cyo mu Rwanda abanza ukabika amafaranga. Ubundi bindi ukabiringanira. Ariko ibi ngibi. Burya amakipe ni none se siyo mpamvu nyine yose arwanira kwakirana muri faza. Nuko bazi ko muri fazari n'ibindi bishyushye ukagira icyo bizigama n'ibyo utahira ayo mafaranga n'ugira igikombe genda bireba rero mu buryo bwo mu kibuga bireba mu buryo bw'amafaranga kuko rero mu kibuga amafaranga uzakura mike afishupitaye icyo cyagasoje twayisakurizaga kubera cyo ko yashakaga amafaranga kandi n'amakipe n'icyo ababura naho icyo nibaza iyi karandiriye amakipe yo agira uruhare rute rungana rute mu yemeza cyangwa se no kuyemera kugira ngo isohoke profere bavaye bagahaga mbere yabaga proposition hari bagaga ibaho ugira afite ya mbere mukagigaho sibyo mukagira ibyo murekarama kuko na Reyo niyo ngo tuyivugira gutya fazare fazere tumwe yari gizagira itangira itakamba ivuga ati ibyo se mubwira nyine sibyo se mutangaza iyi karandiri irapfuye ni buri amafaranga mu fazare fazere turi zavuga ati mwana iyi karandiri nyine irapfuye niba hari nuwagiye kudiringa kuko ngamwe kugira Reyo ishaka kwitwara neza muri yo fazare na mikuru yafite imeze neza fazare tour iyo kabiri mu kurwanda igikombe abakipe yose arimo kuyakira sibyo ari akuri igifurumba ikagivuga tahuguzi kutwakoreye ubusa oya ariko amafaranga uyabona hakiri kare amafaranga burya aje mbere niyo meza amafaranga aje mbere niyo meza nako twabishyigikira aje nyuma ubu ngubu rero nyine nuko ngo babikoze niba harimo wenda hayi nayo ushobora gukina niyo juru ya gatatu apeli ayitsinda champion kamwe ahantu rero nyine mfite ngiye nakikango njyewe nkimanga nyine byose burya barakubwira ngo ni imashini ariko umuntu wo muri farawa yambwiye ati se si imashini ikoreshwa n'intoki abantu ntibabishyiramo
ahantu Rayon Sports izakira APR ku munsi wa gatatu ku munsi wa munani ikakira Kiyovu ngo na urumva iyo technique kakira polisi munsi wa 12 kakira polisi ah technique ariko no iyi shuro bije kuri rayo ko yakira APR bitini kibazo kandi APR zakira umukino wa mbere ari kwibanza yakira nacyo kibazo n'ubwo n'ubwo kibazo bya APR kuyakira APR ukakira rayo nako kwakira cyo police harimo akantu erega rayo ni da still ije tukivita amakipa sharing ibibuga hane kigara amakipa ari cyo yongere mu service izo zarutsiro zirari zisangira ibibuga na za Etincelles na za Marine muko igasangira n'amagaju okay muri uko gusangira oya muri uko gusangira kugisangiye police na APR na Kiyovu naese kucyugenye ko ari wowe uzazakira mu gice cyo tubonye karandi APR ukimeze none se bose bakinira ku kibuga cy'ikigali ko ari wowe uzaza kuki hagira avantage wewe uzazakira mu gihe kibi so hari gihe byashoboka ko Rayon Sports ari kuzajya gukina na Rutsiro uwo munsi Etincelles kabiri buhakirire na Kiyovu we oya ntabwo uri kunyumva icyo gihe niba uvuga uti wenda icyo gihe ahangaha Rayon yakiriye APR ahangaha ngize ko Rayon yakira Kiyovu nibuza aho ubutaka kuki utavuga uti police yakirireyo sinzi nibo byumva aho kugira ngo bikomeze bigaragare ko ikipe imwe ari iri kwakira ayo makipe amwe kandi agaragaza ko ari yatere guje igenda ubalansa nibyo navugaga niyo navuga nti karandiriye nta balance irimo ntabwo impamvu nanze gushyiraho komantere nyinshi nabikubwiye ntabwo ndi umu expert mu bintu byo gupanga karandiriye ngendera n'ubushimubeshi oya reka tujya tuvugisha ukuri karandiri urabone dubu wayigwa wayipanga neza ibintu byo nta muntu wankoreyemo nta muntu wampagaze hejuru nta wampamagaye karandiri se n'ugute ntayipanga mfite iminsi yanjye nibyo bibuga babimpaye ntayipanga pe wenda ntihaburamo akantu ko kwinuba ariko ahangaha birakabije nta balance igara nta yirimo pe nta yirimo ni fixtures zipanze neza cyane ivugire nyine bakuyemo oya bakuyemo utubazo gye najyaga ngire impungenge najyaga ngire bamuriyemo ibintu by'uko gasogi yahora gayakira nyine bamuriramo iby'uko APR ari yihora yakira fazare gasogi byimukiye kwa reyo oya kandi na APR wabonye ko izakira kabiri APR twabaze ibintu fazare irafite yashaje byihore byihore twabaze fazare ayo dusanga yesa ariko mutangaza abona indi chip izakira gatatu ndabwo nayo ndabwo nayo ndabwo nayo ariko turimo turayinjira cyangwa ikomeza nyine reka twese reka nkubwire twese fixtures tuzi zacu noneho reka tuve muri ibyo byo kwakira gatatu imikino ikomeye tuzi ibyara amafaranga ni Rayon na APR ni Rayon na Kiyovu ni Rayon na polisi wenda na AS Kigali igihe imeze neza wenda na Mukura none ikipe ikabukiye kwakira iyo mikino itatu yose duhora tuvuga tuti leta ntacyo ushyiramo nazo zirega zigomba kugira ubushobozi icyo nacyo gitekerezo ahubwo iyi liga ni abahanga ntabwo irimo abareyo ariko baravuga bati champion igira imbaraga bamugane ikipe zimwe zirakize izindi zirakize ndebera ibya Rayon nabwo riri igihe bizabera Rayon na Gorilla ikizabanza kwakira ikindi bizakira na gute ni Gorilla izabanza kuyakira byanze bikunze nabo bagomba kwiyitaho mundebere nabo bagomba kwiyitaho ntabwo batanze imirizo ngo bibagire ndebera mutangaza ndebera sha Gorilla na Rayon bizakina ari iki cyakiriye ikindi mu bindebere muri fazari baba batanze imirizo bakiyibagirwa Gorilla se ni ipanga gahunda ndebera ari kwese Gorilla ni izakira muri jone yakangaye nasezi ishize Gorilla niyo yakiriye ndiye kangahe kuri juru ne ya 10 hajya muri yandi rimwe abangu gice cyatanze imirizo oya nasezi ishize Gorilla yakiriye igitangaza se ko Gorilla yakwakira Rayon ariko cyaje Gorilla turebera APR na Gorilla turebera APR na Gorilla nako katureye ko numva muramukanya macumura asesengura Gorilla na APR wa mugani
Nasiri ni wabangu wale katulabe, katulabe. Ya wakari kujeza. Hali kujeza. Na miringa niza shachisha. Ewa na. Atire katulabe, katulabe. Kandu mpiri ulimura na iguruka. Kandu mpiri ulikuguruka. Gorilizo njera ya chirape. Kurejo na ya munani bose. Isa kuminebjiri. Nando sa kuminebjiri. Na yungu sasa chinari ya wacha. Ewa ni mne muyi yobora koko gorila wewe. Hey. Ngerekana kugiye ngifite banyira. Turebe afishe za gorira. Ndebe afishe za gorira. Uyina una indi indi komi gorira. Cyovuze. Cyoverega. Koya ko ntabakinye. Una ritakwindi. Ahubwo burya unamushobora gusanga ari goririza ya. Ahubwo ari ya police ko batashodetse. Niyo burya izirenganiramo. Gorira gorira kwa cyo. Gorira iratangirira kuri vision. Iyakire. Urumva imurugo akoreka bati. Ya vision subwo yaguha amafaranga. Isure. Sa amafaranga ariko nta kamaro tata tubona ukitangira. Aha. Ihite isura muhazi. Nta kibazo. Ihite isura AS Kigali. Kibazo yumva neza. Hanyuma juru ne yindi gorira aha amafaranga aboneke yahishize. Yakire mari bwo se mari ne aya amafaranga. Oya ngendebe. Na monotere gabo. Kuri juru ne ya gatanu izakira mukura. Gatatu. Urumva juru ne ya gatandatu gorira isure police. Iya karindwi gorira yakira amagaju. Iya munani yakira aperi. Noneho ntizamanuka. Izamanuka. Iya cyenda. Yabiringanije amahamanota atatu. Yagihanoza. Naha amafaranga irahanoza. Niba ugera ku ijuru ya munani utarakira n'iki kipe gikomeye cyane. Zaperi. Wajya gukina na cyuka cyakira. Eh, kana cyakira. Noneho narika biraho hafi. Kwa cumi. Ariko cha. Tugira kuri polisi niyo yagowe. Oye yagowe nabonye. Yagowe se niyi. Polisi bya niyo yagowe. Aha polisi jurune ya mbere. Sabiri kumwe na Edenzel. Ya isuye. Hanyuma jurune ya kabiri umupolisi yakire Kiyovu. Abyumvise uburyo nayo bayishe. Uretse kwakira se nibibi. Mwavuze. Oya aho bishe Kiyovu. Ariko na polisi bayizana ikigu. Hati byo muvuga ngo bishe bishe. Nta kibazo. Aho Kiyovu bashyinguye. Ku munsi wa kabiri. Munsi wa gatatu polisi yatangira imyitozo uhizo itangiza icyo gikipure. Bashi none nibo batumye icyerere. Nacyo ito cyoreje Musanze. Nge ni rera ngamu by'amafaranga. Polisi cyoreje Musanze. Polisi ihite isura Musanze. Urani batagere batara. Ihite yakira muhaze. Reka mwijya kure. Mwijya kure. Iyi karandiriye irafavoriza Gorilla na Lyon Sport. Nge nabirangije kandi. Abariyo ni mushaka mu nkubita imijugujugu nubundi namenyeri ya PL ni yariyo nayo ndayakira ariko niyo reality tujivugisha ukuri mu buryo bw'amafaranga ariko n'ubutegetse mu buryo bw'amafaranga ariko amafaranga twibuke ko ari yagufasha kugira gute kubona nayo manota hey none se yanije neza wagiteguye neza mu rugo none se sibyo abariyo yo muganira akubwira ati reyo yatsinze imikino 10 ibibanza niko baba babihagarika ngo ayo mafaranga urayabara nayo manota ukabuyabara kandi muvuga ko harimo imikino ikomeye reka tubarebe niba muri iyo mikino izahura na PL kwakira PL ntibivuze ngo uzayitse reka tubanze kwinyura ugushiye kuri Marine yayitekuye miliyoni zizaba bazaba bagishyushye miliyoni 30 zaboneka ikajya kwakira iki amagaje kwi izayitikura baze buze 30 baze buze stade kuri APR wenda match nibonetse baze buzure kuri stade amahoro kuri APR wenda iby'amanota tureke kubibara cyane reka twishakira amafaranga wenda iby'amafaranga kandi bahita bategura none kandi burya mwananganye mwananganyirega na APR bikishakisha iyo mugihuye mwese mukicakira wenda kibarusha n'imyitozo nyinshi ubwo bakuremangahe bakubize mu 120 120 ubundi bahita badutegura udusigaye twose urumva udushahara twa udushahara twa bahita sezo yose y'imishahara hanyuma bazari mugihe bagitibiri mu kagati babe bakiriye Kiyovu babona ndi ubwo se urumva ibintu byabo bitari equilibre ariko badufashe nyine tubona ibibuga byinshi ibi bizavaho burya mu mashampiyona aho buri kipe ifite ikibuga cyayo nta kibazo cya fiche kijya kimwe ibi biteza dilema jure ya mbere gukira mu gira jure ya mbere none se n'ubundi uravuga ibibuga byinshi ku Kigali tutazigera tugira ibibuga byinshi birenze bibiri uravuga ibibuga byinshi ibyo rero ibibuga ari bice bituma zimwe uzohereza mu ntara none se ukavuga uti mutazagonganira kuri iyi stade kandi ntazo bari kohereza yaho bizaba bitekereza ka penalty apenalty bizaba bitekereza 14 hari zo kwezi kwa 9 sibyo ra ubuse ya apenalty turi ya iramutse ivanye amazamu byagenda bite iyo match ni yabikirarana cyana shoboka oya harya round ya mbere se oya bazabanza bakinye confederation
none se round ya kabiri ya champions league za cyangwa se nyuma y'icyumweru se ya nyine faze ya renere turuza ni cyumweru naziriya zindi rero ari kuvuga round ya kabiri si yari uri kuvuga se ya komeje round ya kabiri ya champions league ari zakinirwa kimwe na round ya mbere ya confederation cup cyangwa bagendera rimwe se oya ntabwo bazagendera bagendera rimwe oya police se zakina ryari Polisi nyina za zose zahera muri raundi ya mbere ku itariki 16 kugera ku 18 faze returu 23 sibyo ubwo zikomeje zirasibamo icyumweru kimwe zite zikomeza gukina hanze raundi ya kabiri nyine raundi ya kabiri ni hagati ya zingahe na zingahe izo ngizo bakinamo na Lyon Sport raundi ya kabiri ni hagati ya tariki 23 na 25 bazawukina bakongera 2022 waba oya waba penti igaragara ndetse gato 23 niyo match ya mbere ya round ya kabiri cyangwa yo faze faze returi yariko banzwe ukwezi kwa 9 round ya kabiri iyo kwezi kwa 8 baje tuvuga basezerera za makazakina na piramide Piramide umukino ubanza wabaryana. Retsa gato. Bikurikirane. 23 z'ukwezi kwa 8 ni faze retour. Yazamu. Ni retour nyine yazamu. Eh ni hagati eh round ya kabiri ni hagati ya 16 na 15. Kuri second round. Apera mutiko 16 na 15. Sizi yazamu. Retour 20 yego. Match ahita bikirara. Yamutse apera 10. Yego. Urumva hari ugufavoriza kurimo nyine nibyo bintu byumva barabibara oya ariko ibyo ntabyo babaza ibyo ntabyo babaza ariko oya sindi cyo ariko bashobora no kukizana aho hafi ariko ubwo byagenda kose twebwe icyo tureba apeli ifite umukino wa piramide se urumva yakina na reyo twebwe turareba imipangire ya karandiriye niyo turebe ariko iyi liga yashyize umuturage ku isonga nayo nayikunze cyane kubera ko hari imyaka byari bimaze hari ikipe zimwe na zimwe nazo zimerewe neza yamushyize ku isonga irakaze kandi nanjye nemera ko umuturage agomba kuba ku isonga ndetse yewe buri gihe ariko yamushyize ku isonga irakabye yibagirwa ko hari n'abandi baturage bumvaga kandi kashobokaga ari akahe nko gufata na Kiyovu nayo bakayihanga amace nke shatu zikomeye bakabiringaniza njyewe reka mbwire nk'ubu ngubu wenda tuvuge wenda nk'ari ya polisi ikaba ari izakira cyangwa se hariya bashyize Kiyovu ikaba ariyo yakira urumva wenda muri iriya itatu ya mbere iriya itatu ubu hari ikipe ibangamiwe kweri iri gufite akango uretse ibyo uri kuvuga nyine ngo reyo ngo yagiye mu mwanya mwiza yego gicyo nemera Leonida iyo habayeho ibi bintu reyo izajya kwa mukuru rega namukura twayirengagije kandi nayo ni umuturage ku isonga nibuze ko namukura se nayo ya nibuze umuturage ku isonga azakira reyo muri fazare wamukura ndavuga mukura reyo sport namukura nizere ko wende umukino ubanza uzabera ihuye ko kwaba ari ukabya cyane mukura byasaba kureba neza kwaba ari ukabya cyane namukura rega ni umuturage ku isonga ubwo tenseri we nabaye mwihoreye nawe ni umuturage ku isonga wakabaye azirikanwaho mukura ariko nta kipe irimo irakubita agatoki ku kandi nta ibyo ni mwebwe ahubwo mwagiriye mu amakipe amwe nama mukura izakira reyo ntibuze birabaranshije nta kipe mbwira ikipe yatsikamiwe Leonida uvuga uti yubitse urusyo oya winshyira mu mutego njyewe reyo ndavuga ngo aterime amafaranga ibi ni nka tombore bigewe niba buretse gato yego bipangwa n'abantu ariko abantu gufata amakipe harya mu mibare ibi nibyo bita ngo iki hari ukuntu ugenda ubihuza sinibuka ni cya trigonometri ibintu nk'ibyo ngibyo harimo za trigonometri hari ukuntu dore ni nk'ibi bya nimero za telefone ukavuga uti ko mbona wabonye nimero nziza cyane yoroshye kuyifata mu mutwe hari ukuntu ibintu nk'ibi ngibi yego n'ibibuga bihita bizamo nyuma barabanza bakabicanga muri mashini banza ubyumva kureba ibibuga buretse barabanza ikipe bakazihuza nyuma bakareba ibibuga bakavuga batese iyi ko twayishyize iki kibuga kizaba availability yacyo izaba imeze ite uyu munsi rero nkavuga ngo wa muturage witwa Rayon Sport yagize amahirwe reka mbyite nk'amahirwe ntitubyite ngo habaye mitekinike nta mahirwe noneho urabireba kuki bigenda bikanahura na Gorilla nawe Gorilla na Rayon Sport nizo zagize ayo mahirwe Gorilla se wabonye itazaso atarayizasohoka kenshi kandi nakweretse ko mu bijyanye no guhura n'amakipe izakira reyo yakire na pe bose ibyo batagetinga mbere na mbere ya byose
cyane cyane aya makipe nyine uvuga atapfi ya ntaho nikora uretse wundi ya period niyo wayikabukira ku zajya uyakira ibigihe runaka ibyo ntacyo bibwiye amafaranga yayo biyifitiye ariko aya makipe yose yandi yose abatagitinga kwakira imikino ikomeye kugira ngo bavanemo amafaranga hanyuma bari yababeshaho muri iyo mikino ibigiye gukurikiraho ubwo rero ukurikije ibyo ngibyo muri terme y'amafaranga yo gushakisha get correction nk'uko wabivugaga ikipe ya Rayon Sports nabwo rira nizo zirifa nizo zabaye favorize ni karandiriye nabwo ni chances zagize ni chances zagize reka tubyita amahirwe reka nta amahirwe bazikoreye rwose ni ikigaragara ni unyujijemo itoroshi rwose biragaragara ni binini wa mugani waza nteko twagoragozaga ni binini biragaragara turabibona yakoze uyu muvandimwe unyungane ko nibya probability wa mugani banza gutera hejuru amakipe badufashe amastade abe menshi ibi bizakomeza kubaho buri kipe ifite ikibuga ukavuga uti iyi juru none se neboneda ikigali nta amastade niba niba Rubavu hari match Rutsiro Etenseri Marine izo kipe zose urabyaranjuti ihuye mukuri kabiri kumwe n'amagaju ikigali akaba ari amakipe 9 ntabwo umva ko tuzakomeza guhura n'icyo kibazo cya fish ndabyitizi rwose ariko ibuka ko dukina kuwa gatanu kwa gatandatu no kucyumwe ikindi nge mvuga nk'umuntu ukurikira umupira ibi bintu bya karandiriye ahantu hose ari amakipe akunze kutaba favori na karandiriye twari season ishize twumvaga Klopp ataka ati ntabwo twapangiwe neza Man City niyipangirwa neza ibyo kwisi yose bibaho ntabwo abantu bakwemeranywa kuri karandiriye uko yapanzwe no kwakira kenshi kikurikiranye se ibyo byo ni ibintu byoroshye wapanga no harije Man City yakiraga nka kabiri gatatu wowe ibyo ngibyo ni ibintu gatatu gatatu ni kenshi wa muntu kikurikiranye kabiri ko ndemera ko bishoboka ariko gatatu biba bikabije ubwo rero ngibyo nyine nuko babipanze ko atari twe tubipanga se ubwo kandi ntago ko atari twe dukina ubwo nyine uwabitomboreyemo ntiyicinyira agatoki ku kandi niyo mpamvu nabwiraga Rayon Sports ntacyo kwireguza ubu ngubu bashatse bajya mu ibanki bagasosoraho igipfurumba bakagura igikinnyi gikomeye kikaza kikabaterera iyi mikino bakareba ko ku mukino wa APR batakuramo na miliyoni ibyo ni reality ni ukuri niba koko ejo bundi ugize gutya ukagira Rayon Day harimo amafaranga hafi miliyoni 100 ntizabu muri icyo gihe uracyishimye nyuma ya Rayon Day wakiriye Marine nabwo bazaza nabwo miliyoni hafi zingahe 30 wenda kuko ari Kigali Press Stadium wazihakura izo nazura zibonye wikubise wituye kuri jurune ya kabiri igajurira nabwo wakiriye amagaju ubwo tarani n'izinaze tarani ziruzuye nyine ziruzuye zindi ugize gutyise wikubita kuri APR ubwo bukipe kandi ngo zabwe yinyuguje aho ngaho ushatse igikombe wababishyize mu murongo uvuga uti mfite amafaranga nyuma ya match ya APR kuko icyambere byabo ni twavuga ngo stade amahoro ni kibiri cyabaye igitano cyaba ari igitano icyo gihe wanaga kuri gitano ayo mafaranga wayakira ubu uri wikopesheje icyataka rero ukinaga mu iduka ryabyo ry'ibyataka ukaguraho icyataka nicyo utaha niyo mpamvu nyine nakubwiye nti Rayon Sports nayo yagize amahirwe none se yo izamara imyaka ariyirira nayo ntagiye bigeze bayifasha muri ibi bintu bya fishi Rayon Sports bagukocoye uburyo bwiza bwo kubona amafaranga nudashaka icyataka rero ngo ukikopeshe ngo ujye utsinda aya makipe ahubwo rigi izanye imikorere myiza sezitaha mugire gutya Kiyovu muyiyambe nyine ibyo tuvuga ngo amakipe agenda nabona mikoro Kiyovu ifashwe nireka nini izo none se amakipe yose rega ntabwo basaranganya ngo ibintu bizabe kimwe ibi byo ntacyo byatuma rero Faustin uvuga ngo ifashwe muri ubu buryo yego habaye ni iye nka yacitse amabere runini ariko se urashigikira Noya ntugashyigikira amafuti rose wamaganye gasogi n'amagana gasogi byari repesi n'ubu bureka nkubwire umwaka uta saison prochaine ngize gutya nkabona Rayon Sports bongeye bayipangiye gutya navuga nti ibi bintu ni tekinika ariko niba ari ibi by'ibibuga tukigenderaho nabwo ibibuga reka byitwaza ingingo kwanza reka tunayihure tunayibore twigire mu makipe kuko so ubwo ikipe ni ibyo rero biragaragara ko harimo iringaniza ni tekiniki
aduhere muri Lyon Sport rero kuri Robert Tinyo ikomerejeho n'ubundi yes niyo twari turiho n'ubundi rero ni dasi ni yavuga tuyu munsi nange icyuma icyu inkota yanje yagombaga kubaga no muri Leo inkota wayijyanye muri Leo bari baranyandikirana ngo muri irwanyiriza icyo ko yitoboye ntabwo tuyigiriye ngo ko yitombore karandi eraga hose tuba tugomba kunyuza mitoroshye kandi mu buryo bwo amazi yo kuvuga ngo mu myaka itanu turavuga tuti umuturage ku isonga ntabyo abaturage ese umuturage ku isonga bamuhaye amafaranga akareka akajya kwirwa akajya kumutekera igiro karandiri yego ejo ko mushaka no kwitekanika musanga ahubwo mwamushyize mu bibazo mu madida nabyo ni byinshi abantu hano bazanya amaterime meza y'imibare cyitwa permutation na za combination izo nizo ziri za probabilité izitwa za algorithme zigenda zikoreshwa hari reba kuri channel yacu abantu bazanya imibare myiza cyane ikoreshwa muri bibi ugize bigira imana muje neza na algoritme ntaki byose ejo nawe na gatere dimo muri mukura iyo ariko afishe bari bazimanitse kuri projecteur bazishimye hari huye ariko byatanjante na Rayon Sports yari ishimye ntaje bizimye Rayon Sports mutangazaje mutangazaje muri mukura bari ishimye ibyo bya probability ariko bibuka ko ni byatanjante ibyo byose barabije nabyo biriho nabyo nabyakore bizyo ubwo rero yes twa ji probability byagiye kuri gore bikaje no kuri rero gusa nabyo umuntu yabyibaza cyako ikipe njewe ikipe bari gwa fishe zindi nkishima ni nka Kiyovu iri mu bibazo rega ibintu apere kibayemo ibo bibayemo mu mwaka nyinshi iyo yo bayishyize mu rwobo ikunda faza rega nka Kiyovu iyo yo bayikubita nka Kiyovu niyo bayikubita utuntu nk'utu bahaye rega mutangaza to twi nibwo duhora tuvuga tutapere ifite amafaranga na za polisi babo bayipfuritse babuye bati Kiyovu nta polisi irakomeye ariko izakwakira Kiyovu ni imbabaje muri ibingi yewe bati Kiyovu ntitwitaye ku bukene bwawe no ku byo birakureba APR zakwakira aragushinja jafa bati Kiyovu nitwishimiye ibyawe urabeshyera ubusa n'ubundi reyo nayo izakwakira hari habaririge hari habareyo byose n'ibyo iyo bafasha mu Kiyovu bajye babikora gutya mutangaza bafashe aya makipe bindi bya reyo barakuyambye ngereka manze mvuze bagwete ku mugongo n'ejo nuzanizwigiriza nutagura umwataka w'icyakaka karengo gureza tsibura agura umuhinga mwiza ntarundi rwitwazo ushatse wakwikopesha umukinnyi sheke wayimukubita amwe tuzayibikuza mu kwa 10 na 10 ashatse na kwikopesha n'abakinnyi babiri babiri umuhinga nyine n'umwataka numero 7 mwiza hari ikipe ngose tujye mu cyari ikipe nayo ngo yagiye kwa kinguzanyo bavuga bate se imbato duhane yemwe ukabyara muri Ferwafa hadirega mu byumweru bibiri turakira Leo none tujye kwitega oya yo ngwa none na Leo urayigira inamuti namwe muvita peri muvite Kiyovu muvite polisi nibyo gusa ere kuri za marine yabanze yabanze igapoteka igapoteka nizo za zamu zipangwa na ligue oya ibyo ni byayo uburyo ki yakwiyubaka ibishatse kugira ngo igere imbere azamira yifite na buriya bukino butatu nako n'iriya mikino ibiri n'undi wa APR hega nibyo avuyemo n'amafaranga bayihaye wenda iyo ngayo yagenda akoreshwa yishyura n'udukino tudeni rw'abakinnyi bagiye basigaramo ariko rwose Lyon Sport nutagura abakinnyi batatu beza b'imyakaka njye harimo nabo nabo maze kubona iyi fixtures harimo n'abakinnyi naba ntagikomezanyije nabo harabo wahera rero kabanga nahita mvuga nti genda cyangwa muri musozi muri muhazi n'ubwo nakuguze sinzi n'utundi dukinnyi kwirukana kuko ikipe wababonye amafaranga se ntabwo irayabona ntabwo irayabona ubwo rero twagiyemo mutangazaji ku mugoroba yakira guho bita Robert Tinyo n'abareyo bari bagarutse kuri siteku ku kibuga cy'indege nta muntu donc Rayon Sports yaherukaga kwakira umutoza w'izina rifatika yereka uziko baherukaga kwakira ariko mu bareyo bose reka manze ndamutse uwitwa Amina wamubonye mu mafoto se Amina yarahari Amina yewe ya Amina yarebye amagaju ariko abareyo b'inkumi bati Robertinho wari inshuti yacu kira hagaruka tugwe ikaze abana neza n'abareyo n'aba bagabo wabibonye haraho yabukeze igikondo bo yabuke yakoze buke ni hazajyabo babo sa byaracyabiva babo ni mubi cyane arashari imyaka 33 reka byihore nampizimirwa sharinda